za kubiyobya. What I do is grab an addiction to porn. No gufata umuntu ngatuma akoronizwa na porn cyangwa filime z'urukoza soni. Lust has had its full work. Iyo irari rimaze kumwuzura umubiri wese no mu mutwe kubera gukomeza niba filime z'urukoza soni. He can no longer restrain himself. Kwifata biramugora. Look to act out their fantasy. Agatangira gushaka umuntu basambana agakora ibyo yabonye muri porno. And sometimes nimwe na rimwe uwo muntu noneho bikaba akarusho washatse umuntu basambana iyo agiye gusambanya nk'umwana mutonyi utujuje imyaka nibwo satani nishima kurushaho wumvishije satani ibyo bintu bacako bikomeza ari uruziga byisubiramo. Many of those abused girls end up right in the porn industry. None ikindi kintu kinezeza nuko twatwana dutonya tw'udukobwa iyo abantu bakuru badusambanyije tukiri dutonya bakadushora mu busambanyi abo bana ntabwo bajya banenguha nibo bakunze gukura bakaba indaya butwi cyangwa se bagakura bakajya gukina ayo mafilime y'urukoza sano uyu mupuro aribo bana batumura mubona n'ubundi ba amafoto yabo n'amavideo y'udura tubona bambaye ubusa bari kubayikina ibiki bintu nk'ibyo. Satani niyo magambo yivugiye bana bato mwishora mu busambanyi reka ibigo byanjye birivugira hi nayo beje benshi. About 150,000 people die each day. Umva imibare satana abayifite niyo mpamvu kubwira ngo ikintu bita imibare mu kitondere ati abantu basaga 150,000 buri munsi barapfa no mu Rwanda abantu barapfa buri munsi murabizi. And most of them don't know